Nari nicariye ahantu bampamagaye ikitaraganya ngo hari ahantu umukwe n'umugeni barwanye barimo basohoka bajya mu rusengero basohoka wabo mukobwa bigenze bite nta makuru menshi mbifiteho misenza nihuta kugira ngo mpagere menye neza ukuri kw'aya makuru maze ndagira ngo ntuje kure hanyuma turebe tugere ndabona mpageze uko bahandangiye mu rugo aho uwo mugeni yarahagurukiye maze turebe uko biri kugenda ntuje kure. Tukeretsa babageni nukuri ubacira inzira ubeze batunganye imihango yose iribuze gukorerwa hano uyezu yihe umugisha nukuri nibagera mu rugo rwabo turabashira gushima ngaho rero mana nziza iheshe icyubahiro turinde kandi dukomeze mu izina ryawe ryera amen. Let me go.
naduhamagara niwe mwama nimero z'umunyamakuru Ei, Zaure cam Ego, Oya, yemwe mwihangane mwihangane umugeni ari kuruhuka kanya buriya uriya mukobwa bashinje ngo uburoze ko bari wa muroze muganga garagaje
mufaniki ndamukeka nabaturanye ari kuri ubona yaroze ni mubyara wanje biri abintu bimaze igihe tukagira ngo namagamo y'abantu uko biri abintu kuko bibaye mana barabivugaga ngo nanjye nararoga ariko tukavuga ngo barabejaga kubera ko dukijijwe ariko biri abintu nuko Amwe n'ikimenyetso kigaragaye re yewe ngwino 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 niko ko twabonaga nawe atashye ubukwe ndetse wishimye twegere hanze uriya mukobwa ico namuhoye ariko se warabikoze koko narabikoze ninje wamuroze wamuroze kera cyangwa byabaye umunsi namuroze mu gitondo muhanagura umuhanagura gute muhanagura mbese nagiye kumwiyagereza kugira ngo bampate agafoto wagira ngo nagafoto ariko gahunda yari kumuroga bitewe nuko uramusore twariganye n'umukobwa turiganye bigeze aho nja kumwera ku musore dukundana aramunyambura amunyambuye rero ntabwo yakora ubukwe kandi muruta nishari mbese nageze ariko mumbabarire ubundi no gusha ntabwo ari twe tukubabarira urasaba imbabazi abo wabikoreye nabiteguye ariko ntabwo ari ukumwanga nishari nageze urabona akavuyo gahise kabaho umugeni agasara neza neza none se njye nani nishimiye uyu turi kumwe ni koordinateri w'ubu bukwe turagira ngo tuganire nawe atubwire ibi bintu mu by'ukuri ni amayobera ese ufite icyizere kingana iki ko muganga muhamagaye hari icyo agiye kubafasha bo ikigaragara nuko muganga baturangiye ari wanyawe ariko nakongera nkamwakura ndi no kumubwira ko ndi kubona umurwayi wacu ari kugerageza ko amerewe nyuma yuko agaragaje uwamuroze yego rwose hari igihe umuntu abafite abafasha batanahari yego ntabwo gufasha umuntu bivuze kuba namugezeho ndaho ngaha ndeba ntabwo isurange ariye mureba ahubwo uburyo nkoresha nibwo bumuvura niba afashe umuntu uri muri amerika ngafashe umuntu uri muri Australia ngafashe umuntu uri Tanzania ngafashe umuntu hano ku isi hose baba bankeneye ngo ngafashe yego ubu urambwira ngo mfashe umuntu gute n'abari hakurya ni ukuri ntabwo icyo ari igitangaza usibye ibi ngibi wenda cyangwa se umuntu yakwibaza ngo bisanzwe bibaho ko umugeni ashobora kugira ikibazo nk'uku nguku cyangwa niba hari n'ibindi mujye mukemura iyo byagenze gutya nabyo wenda watubwira kugira ngo wa mugani hari ibibazo bibaho ugasanga birenze imbaraga cyangwa ubushobozi bwacu gukemura ibintu byinshi si ngombwa kubirondora yego si ngombwa kubirondora tuvura indwara za kinyarwanda indwara za gakondo nakubwiye ngo nafashe abanyamahanga ngafasha abari ku isi yose ngafasha umunyamerika impamvu nta nabonetse nari ndi gufasha umunyamerika ariko kuko nzi ko bishoboka kandi nawe wabyiboneye yego ndumva nta kindi kimenyetso kirenze aho ngaho ikindi uwo muntu wahamagaye yamanje kugorana kuko atari njye wahise umufata afashwe na mugenzi wanjye bituma ndinda no gufasha uwo muntu akenda gufashwa ariko ndagira ngo mbwire abantu igihe bahamagaye sindakumva sinjye ubafashe bitabwe n'undi muntu bajya bihutira gutega amatwi kugira ngo ubutabazi bube vuba kuko abarozi bafite ubushobozi bwo kuroga umuntu adahari ni nk'uko natwe dufite ubushobozi bwo kuvura umuntu adahari ibyo bajya babitandukanye ikindi hari abantu bampamagara bambaza ngo cyane cyane abanyamahanga bari abantu bari muri ibi bihugu bya amerika biri hanze mu burayi bakunda kwibaza ngo wende nimero nubwo twitanze ngo nta watsapu ifite iyi nimero ya 0787 4960 688 iba kuri watsapu uyivuze wihuta yivuge witonze kugira ngo wenda utayumvise yayandike reka nzanze kugare ebyiri ni 0787 4960 yego 968 iyindi waruvuze iyi nimero iba no kuri watsapu hakaze indi ni 0787 4960 yee
Ese usibye ubu buryo bwo kuvura umuntu udahari haramutse hari nk'indi miti runaka umuntu akeneye yamugeraho atari mu Rwanda bigenda bite Nukuvuga ngo uyu muntu wari urwaye ntabwo tumunagushobanuye ngo ntabwo tumuvuye twamugezeho Yego Nakubwiye ngo umurozaroga umuntu adahari uko umurozaroga umuntu adahari nakubwiye ko ariko tuvura n'umuntu tutari kumwe nawe ntabwo abarozi bakurusha ubwenge Yego kandi nuko neza kumba zuru n'abandi yego amasaha yo abantu bagiye gushyingirwa hari saha baba bahawe ubu se mwahamagaye pasitoro cyangwa padiri wari ugiye kubashyingira ku buryo yamenye ikibazo cyabayeho kugira ngo aze kwihanganira ubukererwe yabanje kugaragara agahinda kenshi mu bashyitsi mu batumirwa mu bakwe mu basangwa ariko ubu ngubu nkurikije uko ndi kubona umugeni wacu ameze icyizere kirahari ubukizere kirahari cyane rwose nta kibazo reka tureke wenda kuvuga byinshi kugira ngo mubanze mu mwiteho mwongere mu mutegure hanyuma n'indi mihango ikomerezaho murakoze namwe murakoze rwose karibu kandi namwe sinzi umuntu muri mwe numvise mpamagara numvaga ari izwi ry'umudamu ariko nuko nyine byari ngombwa ko tuhagera mwihangane niba twabarogoye oya nta kibazo nabyo ni ngombwa bijye bibera isura n'urugero ku bandi bose bashaka gutegura kugira nabi yego murakoze